Ibiryo biraryoshye. Yewe data we, Mwevuga wiki? Ibiryo ni danger, man, sasa. None ibintu nzabibara mu kihe kinyamakuru ko? Mama, kankubwire, kaguhe n'amafaranga uhita ujya kugura ibintu. Ntabwo ibi biryo byoroshye, bata amafaranga, bata n'ayandi, ujya kuzana ibindi biryo. Inkokora. Wirire kamba, ubuzima ni ubu ngubu waraye. Yewe yewe, ibiryo biraryoshye. Pe, kanze nkwereka, nkanze mpamagare Kadogo n'ubundi abizane. Aracyari kare. Baza n'ibindi biryo twirire byose. Ni hahandi n'urupfu rurya abantu. Urabarya da. Ni ibiryo, ni ibiryo ko biraryoshye, yewe we. At this moment, he knew Biraryoshye bara. he fucked up. Zase. Yeee. Si ibintu byo gukabya. Uyu mutetsi watetse ibi biryo yabiryoheje pe. Ni Mr. Yewe. Zaki. Niwe wabitetse? Cyane rwose. Ubu guhera uyu munsi ngiye kuguha akazi no mu rugo iwanjye, ujye uza kunteka. Raheli. Pe. Umugore uramwirukana? Ye. Oya, uzajya uteteka ibiryo mbisangire n'umugore wanjye. Pe. Ako kazi rwose ko ndagafata, ntabwo kangenda. Bitewe n'ukuntu utetse ibi biryo bikaba biryoshye gutya, akazi uragatsinda. Raheli. Pe. Murabe munyumvira mw'abantu. Wewe uyu munsi uhindutse rwese amadongo. Ndagira nje gukora akaryasi iwawe. Yewe, umva, ubwa karyasi nabukweguriye. Ntabwo umukozi nari mfite yabasha guteka gutya wa. Ngo? Ni wowe ugezweho ubu ngubu. Ntabwo ngiye se, amafaranga umpaye ko utayabona shahu? Tugeze ku yindi level, mwana. Nguhembe utarakora, nibyo ushaka? Ah, bareka awe, umukire wanjye nawe aragira ngo ansetse se. Vuga. Gusa. Nimba vuga nimba ushaka amafaranga nguhembe utarakora. Nagira ngo unyumve se gusa. Nguhe amafaranga, mpite nguha amafaranga. Aya si amafaranga? Rimwe, kabiri, gatatu. Ngaya, aya si amafaranga? Ndaguhembye. Uku kwezi ukore nzakongezaho 500. Nayi. Pe. Ampaye nka rero. Kubera uzi guteka. Utabona uje kunsura nkaba nanabyungukiyemo. Pe. Reba do, reba. Bantu murebe ibi biryo, ibi biryo mubirebe, biraryoshye bara. Dore ngibi, biraryoshye. Sha, mumbabarire munkandire subscribe kabisa. Muze tubahe, muze tubahe, muze tubahe kabisa, iki ni ikirori. Mumbabarire munkandire subscribe. Iki ni ikirori, ni akavange keza karyoshye. Ye bana. Noneho reka none iyi ni imvano. Uyu ni umuceri. Ni umuceri. Noneho Ibi ni ibishyimbo, ibi ni ibishyimbo. Ibi ni ibiki? Ibi ni ibirayi, ibi ni Bana, ibirayi. Ibi ni byo birayi, ako kaba ni gato. Ibi ni ibirayi. Natetsemo karoti Izi ni n'intoryi. Izi ni intoryi. Ye bana ye, ziba zahiye, zashishimutse. Ibintu ni uburyohe waraye. Ni neza kabiri. Mwana, urimo neza. Harabura n'ikintu bita imbuto n'ibikomoka ku mato, harimo n'indagara. Ubutaha, utaha niwongera guteka ibindi biryo, uzabishyiremo n'indagara, ndetse uzashake n'utundi tuntu twiza cyane dushyiremo kugira ngo ibiryo bizabe birushijeho gutya kuryoha. Nushaka amafaranga yo kubigura, uzambwire nyaguhe. Rayi. Cyangwa umbwire nyaguhe mbere, nyaguhe mbere. Byawe n'imbere. Njyewe mbahemba mbere mutarakora. Iyo mwanshimishije Tukwambuye. Iyo mwanshimishije polisi irahari. Tukwambuye. Polisi irahari, nkahita mbareba. Ampa kabaye. Ibyanjye mbahemba mbere. Iyo munshimishije ndabahemba.